The goal! The goal! The goal! The goal! Muzonyishurira indege muvuge ngo avion muzompa protocol bagutumiye ngo wigishe ugize imana ubona ukuvuga Yesu ayo mananiza uri gushira abantu babakozi b'Imana bari mu rwego rukomeye bazabatumira mu dukanisa dutoya akavuga ngo amavuta yanjye ntanemera kuja muri karaga kanisa gato nyeganyaza mwene wanyu mubwire ngo Yesu yasize 99 aja gusha wewe nturazura n'umuntu n'umwe na yaye mavuta ufite Erishadai nyeganyaza mwene wanyu mubwire ngo na yaye mavuta ufite hari umuntu wari wazura basi uzakozwe n'intumwa 19 murongo w'imirongo 24 aravuga ngo umuntu witwa Demetrio umucuzi w'ifeza yacuraga mu ifeza ibishushanyo by'urusengero rwa Artemis akungukira abacuzi be byinshi nuko abateraniriza hamwe n'abandi bakoraga uwo mwuga arababwira ati mwabagabo mwe muzi yuko ubutunzi bwacu buva kuri uyu mwuga murareba kandi murumva yuko atari muri Efeso honyine ahubwo ni muri Aziya hafi ya hose Paulo uwo yoheje abantu benshi akabahindurira ati imana zaremwe n'abantu si imana nyakuri nuko uretse ko umwuga wacu waje mu kaga ugahinyurwa n'urusengero rw'Imana kazi ikomeye Artemis narwo rwahinyurwa kandi iyo abo muri Aziya bose n'abari mu isi yose basenga yakurwaho icubahiro cyayo gikomeye nabo babyumvise batyo bagira umujinya mwinshi barasakuza bati Artemis y'Abayefeso irakomeye maze umudugudu wose uravurungana bose birukira icyarimwe baja mu iteraniro ry'ibirori bakurura Gayo na Aristariko b'Abanyamakedoniya bagendanaga na Paulo ashaka kuja muri abo bantu ariko abigishwa baramubuza ndetse kuko bamwe muri bo batwaraga Aziya bari inshuti ze bamutumaho baramuhana ngo ye kwiroha mu iteraniro ry'ibirori nuko abo mu iteraniro bamwe basakuza ukwabo abandi ukwabo badahuriye ku kintu kimwe kuko iteraniro ryari rivurunganye abenshi batari bazi igitumye baterana 34 bamenye ko ari umuyuda bose barasakuza icyarimwe bamara nk'amasaha abiri bati Artemis y'Abiyefeso irakomeye 35 aho bigeze umwanditsi w'umudugudu ahoza abantu arababwira ati bagabo bo muri Efeso ninde utazi yuko umudugudu wa Efeso ariwo urinda urusengero rw'Imana kazi ikomeye
arutemi n'igishushanyo cyamanutse mu ijuru. Amen. Uhoraho Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Bera, turaguhimbaje muri uyu munsi w'imbaraga zawe zibane natwe, imbaraga zawe zibane n'ababera, ukingura amatwi y'imitima ijambo ryawe ribone ikibanza. Urakoze nk'uko ugiye kubana natwe, urakoze nk'uko ugiye kudushoboza, urakoze nk'uko ugiye guca ibibanza mu mitima y'aba bantu. Ni mu izina rya Yesu dusenze twizeye. Amen. Mugire umugisha w'Imana. Twari tuvuze ngo mugire umugisha w'Imana. Ndashima Imana ku uyu munsi, ku buyobozi bw'itorero Isoko Ibohora, bongeye kandi kutugirira icyizere bakaduha uyu mwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana. Bashumba n'abo mukorana mwese, Imana ibaheze umugisha. Ndashimira Imana ku bwa Pasiteri Samuel twazanye, gusa yaje nyuma kubera gahunda z'amateraniro yabanje kunyuramo. Imana iguheze umugisha. Uyu mugabo twabanye Gisenyi mu 2005, ndakeka ko kugera no mu 2013. Ibintu byose nzi niwe wagize uruhare mu kugira ngo mbimenye. Nimba mbafunyikira, mwarimu wanje nuriye, kandi nibicamwo nuriye. Ubarikiwe sana, Imana iguheze umugisha. Ndashima Imana ku bwa Evangeliste Kamusore. Kamusore turabana muri Kenya, hanyuma turabana no mu ikanisa rimwe. Ikigeretse kuri ibyo, niwe muyobozi wacu w'itsinda ry'abavugabutumwa. So ubu ndi kumwe n'umuyobozi wanjye. Imana iguheze umugisha. Ndashima Imana ku bwanyu mwese, abo tuzi n'abo tutazi. Reka tuganire ijambo ry'Imana. Ndagira ngo tuganire ijambo rifite topic ivuga ngo imbaraga z'ubutumwa bwiza. Imbaraga z'ubutumwa bwiza. Gospel y'ukuri. Ndifashisha histoire ya Paulo kugira ngo tuze kugira icyo tuvuga, ariko twifashishije amateka y'uyu mugabo. Umugabo witwa Paulo agaragara bwa mbere mu rupfu rw'umugabo bita Tesefani. Buriya nitugera mu ijuru, Tesefano nta gitabona kimwe yanditse, nta n'ahantu na hamwe tuzi Tesefano yakoze igiterane, nta n'urugendo na rumwe tuzi rwivuga butumwa rya Tesefano. Ariko ikintu gitangaje, nitugera mu bwami bw'Imana, Paulo azaba ari inyuma ya Tesefano. Nyeganyeza uwo mwicaranye umubaze ngo nitugera mu ijuru ninde uzoba uri inyuma yawe, cyangwa inyuma yawe hazoba ari neya? Nta muntu n'umwe uhari. Haleluya. Reka nungu mbabwire iki kintu. Twabaye muri Congo, tuba ahantu baza baragira inka, nta mushumba n'umwe uzubyara inka, nta mwungeri n'umwe uzubyara inka, nta ntama n'imwe umwungeri azabyara. Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo intama izibyara indi ntama, inka ikabyara inka. Akazi k'umwungeri ni ukuhira, ni ugushora, ni ukuragira. Mureke mbabwire, iyi torero riri gukura ntabwo ari pasiteri uja kuvuna abantu,
ahubwo umukristo ni ubuzara undi mukristo akamuzanira pastor akamurera haleluya nono unyeganyeza umuntu mwicaranye umubaze ngo imyaka yose wakijijwe umaze kubyara bangaye cyangwa uri ingumba hari ibintu bibiri bitari impano gusenga simpano kubwiriza simpano umuntu wese wamenye Yesu Kristo akwiriye kuba umuvuga butumwa ukwiriye kwigisha abandi gusenga n'ubuzima kwigisha n'ubuzima ibyo ntabwo ari impano izo ni inshingano z'umuntu wese wamenye Yesu haleluya haleluya abavuga butumwa nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo yambu bwana evangeliste twese uko turaba evangeliste ukwiriye kubyara ukaza n'uwo wabyaye ni ku itorero riza rikura hanyuma pasiteri akarera za ntama zavutse rero nutabyara uri ingumba nuko utaringa kubunane twogeze uko tukugenza ariko ndababwira gatoya bibiliya bwana Yesu asifiwe sana ntabwo mbarambira ndagira ngo mbabwire Paul i Efeso ndababwira ibintu bibiri byabaye i Efeso ndababwira Efeso mbere yuko Paul ahagera nongere mbabwire Efeso nyuma yuko Paul ahageze mbere Efeso yari imeze gute nyuma Paul ahageze byagenze gute hari ibitabo ntazandambirwa gusoma igitabo cy'abaye Efeso ni igitabo cy'ibyakozwe n'intumwa ni igitabo cy'indirimbo za Salomo n'ibyayishuwe n'itangiriro binanifariji moyo kabisa abantu benshi bazi urwandiko Paul yandikiye i Efeso ntabwo tuvuga urwandiko rw'i Efeso ndababwira mbere yuko Paul agera i Efeso ko hari ameze na mbere yuko yandika ruriya rwandiko kuko yasize hameze naomba munielewe munyumve haleluya inyigisho zanje abantu benshi ntibaza bazumva cyane abantu batoye abakuru nibo tuba tujana niyo mpamvu ndi bugerageze kureba hano hariya ndi kubona abantu batoya ntibaza bazishikira Efeso ni ijambo ry'ikigiriki ryitwa Phesas bisobanura umurwa w'umuco umurwa w'urumuri n'umuhana wubatswe na sosiyete y'abadamu bari bakomoka ahantu bita Sitiya Sitiya ni iruhande rw'inyanja y'umukara uyu munsi ni mu Burusiya n'abiriya bice bikeya bya Ukraine ndagira ngo inyanja y'umukara mumaze kuyimenya w'intambara yabereye abo badamu bagiraga ishirahamwe ryabo ryitwa ngo ni Amazone hanyuma baramanuka bubaka uyu mudugudu w'i Efeso bamare kuwubaka bawubakamwo n'urusengero bita Arteme rw'imana kazi yitwa Diane muri Empire Greek bemeraga yuko ari umugabe kazi w'ijuru ikaba ariyo yaremye isi ni ukuvuga muri cyo gihe ibintu birindwi ku isi byari bitangaje kurusha ibindi n'uru rusengero rwabagamwo haleluya hanyuma mu rusengero rwa Diane habagamwo ibintu bitanu ahangaha ndi kubabwira mbere yuko Paul agera muri Efeso ikintu cya mbere cyabaga muri iyi nzu habagamo icyo kigirwamana iki kigirwamana Diane cyakururaga ba mukerarugendo bazaga kuvizita ngo barebe Imana yaremye isi nyina w'isi Imana yabyaye isi yatwite irabyara ibyara umwana w'umuhungu witwa isi muri Empire Greek bemera ku isi hari Imana yayitwite umunsi umwe irayibyara hanyuma abantu rero bari batuye ku isi bagiraga amatsiko yo kureba nyina w'isi ninde bose bakava ku isi bakaja muri Efeso kureba nyina w'isi
hanyuma rero bazanaga amafaranga kugira ngo winjire kwa Diane waguraga itike nega nyene wanyu mubwire ngo itike igitike ndayigarukaho n'uyu munsi ari amakonsera azakomera tukagura amatike n'umwuka wo kwa Diane nega nyaza mwene wanyu murere Shadai muzamugurisha amatike ndababwira gospel y'ukuri uyu munsi icyozura Paulo yorira ku mwana w'uruhinja umwuka wo kugurisha amatike ukomoka Efeso kwa Diane nega nyaza mwene wanyu ngo Diane turamugarukaho uyu munsi duheze Yesu icyubahiro Hallelujah. Imana ifashe mu nyo ikindi cya kabiri cyabaga kwa Diane ndagira ngo mbabwire Efeso gato hanyuma mbabwire imirimo y'ubutumwa bwiza imbaraga z'Imana zagaragaye muri Efeso habaga icyumba muri Efeso cy'abafumu bigishaga kuragura donc bariga ukicara ukishura minervare bakakwigisha uko baragura donc habaga bibliotheque yo kuragura ibitabo ukuntu umuntu aragura ugasoma ukumva ukamenya kuragura nukuvuga abara abantu baraguraga babaga muri Efeso isi izikenera kumenya icyo umuntu azabacu abantu bose barahuguraga bakaja muri Efeso kugira ngo abafumu bababwire ejo ha ikindi cya gatatu cyabaga muri Efeso yari banke abantu baguraga amashares nukuvuga abantu barahabikiraga yari banke baraguzanya bakagira gute ibyo bintu icakane ndagira ngo nihute kubera umwanya wagiye habaga mise kubikamwa amateka y'Abagiriki inkota z'umuhungu bitwa Alexandre Gara umuhungu wa Filipo umwami w'i Macedonia inkota yagwanisha niwe muhungu wafashisa afite imyaka 28 yageze ku nyanja y'abahinde aricara ararira aravuga ngo wa nyanja we kungiriye nabi ukantangira ngo yoba nari mfite imbaraga nkakumira inkota yagwanisha uwo muhungu yari ibitse muri iyo nzu yari imize abantu barayisuraga urusengero rwa Diane hanyuma ikindi cyanyuma muri parcelle ya Diane y'urusengero rwa Ruteme hari afatwa nka UN donc bayita ngo ni muji wa makimbiliyo la cite y'abarefuge ahantu bahungiraga iyo wibaga bakakwirukana ukiruka ukabatanga kugera muri parcelle ya Ruteme w'abagorokotse wari ubuhungiro w'abanyabyaha wari umudugudu w'ubuhungiro ku banyabyaha hanyuma kubera ibyo bintu byahabaga ngo byatumye uba quartier commercial umuhana wo gucururizwamo donc habaga circulation y'amafaranga amafaranga ubutunzi bwose biberaga muri Efeso hanyuma Paulo rero vuga ngo Paulo kandi ngiye gusoma nari mbabwiye ngo mu rupfu rw'umugabo bita Tesefano ngo mube muteye amabuye ngo hari umuhungu witwa nde Sawuli ngo anezezwa no kubona abateye uwo mugabo amabu nguyo icyo gikorwa kiramunezereza cyane ariko atangazwa n'ijambo ryamukoze ku mutima ryavuzwe na Tesefano ngo barimo bamutera amabuye arapfukama ngo yumasa areba mu ijuru aravuga ngo hakinime ona mbingu zimefunguka ngo mbonye ijuru rikinguka aravuga ngo mana ubababarira aba bantu ngo kuko ntibazi icyo bakora arahindukira arababwira ngo ni ukuri ngo mbonye Imana ngo kandi mbonye n'umwana w'umuntu bahagaze iruhande rw'iyo mana ayo magambo akora ku mutima wa Paulo nasomye igitabo bita Talmud ngo guhera uwo munsi Paulo ntiyongeye ijambo ry'Imana riza rigira imbaraga iyo urivuze nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo iyo utashuze uvuga iki ibiganiro byawe bimeze gute nyuma ya hano mu ikanisa ibiganiro byawe bimeze gute nasomye igitabo cy'umugenzi navuga ngo umunsi mu Kristo
ikintu cyatumye mu Kristo afata ruriya rugenzi ngo na makuru yahuye n'abantu bavuye gusenga bari kuganira bavuga ibyabaye mu ikanisa byiza ngo ayo magambo aramushoka nyuma yaha tuba tuganiriye ubuzima bwacu bwa nyuma yo mu ikanisa. Mubasambiye tuvuye ku repeta nyuma ya repetition hazahabiki iyo tuvuye ku igaburo gera nyuma y'igaburo y'amaraso n'umubiri hazahabiki. Haleluya, haleluya. Bata iyo wicaranye n'abana bawe n'ibihe biganiye hari umushitsi wokirizwa mu wawe kubera ibiganiro asanze muzu ayayayayayayayaya nyeganyezo uwo mwicaranye umubwire ngo ibiganiro byo mu wawe byokize umushitsi aba papa n'abadamu ibiganiro byo mu wawe byokize umupangayi praise imana icyubahiro. Haleluya, haleluya. Bibiliya ivuga ngo Paulo mana we sinzi kongera kuba Efeso aravuga ati reka nanone nje Damasiko gusaba letere cy'abantu ba ngo agere Damasiko ari mu nzira w'Imana ikurikira ya mbuto yumvise hari ikintu kitazapfa ni umutima wakiriye imbuto y'ubutumwa yanyenyeri rwa rumuri gutambo rya Tesefano ngo Yesu ararukurikira ngo arangize akubita Paulo ijito ngo harika saa sita z'amanywa ngo ageze ngo mu mirima igana i Damasiko. Paulo avanaho ibyago bitatu icyago cya mbere yamaze iminsi itatu ari impumyi amara iminsi itatu ari paralize Imana yohereza umutumishi kumubatiza arangiza abatiza Paulo amare kubatizwa yamasa arahumuka ariko rimwe rihora ririra iyo ni trace ya Yesu amaguru arakira paralize ariko asigarana amatambi Paulo yarinza afara amatambi yakazanyura ku gisozi imvura yaguye ukamenya ko ari Paulo wahanyuze donga amaguru yagendaga nyeganyeza mwene wanyu ngo trace ya Yesu ni igitangaza. Paulo yari inzofa ijisho rye rizaririra imigenga imeze nk'amashira yabwiraga Yesu ngo mana wankizira ijisho ikamubwira ngo tuza ineza yanje ubuntu bwanje buraguhagije yagiye muri Galatiya atagiye kubabwiriza yagiye Galatiya agiye kwivuza buriya abantu b'i Galatiya reka ndege kuvuga ba Galatiya reka mbabwira ba Efeso twese Yesu icyubahiro. Haleluya, nyeganyeza uwo mwicaranye umubwire ngumva amakuru y'i Efeso nababwira ubutumwa bw'Imana apana ubutumwa bwa digital abavuga butumwa abantu bose bakorera Imana muzasoma ibyakozwe n'intumwa muzagira irindi reveye muzagira uwundi mutwaro muzagira irindi shaka haleluya ndabarambiye sekera egorati imana iguheza umugisha. Paulo arabatizwa Ananiya aramubwira ngo genda uvuge ubutumwa Paulo aramubwira ngo biragatsindwa gukorera Imana ndibandi ngwina nibidi sasa niende nifanye maombi ngo ili nijiunge na huyo mkombozi aragenda aja ahantu bita ngo ni muri Arabia Saudite amara amezi 36 imyaka itatu yinginga Imana ngo mana jewe nawe tube umuntu arimo gusenga iminsi itatu akenda kutumara nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo Paulo yasenze imyaka itatu yari ikingiranye ahantu muri Arabia Saudite ngo arangize ahavuye gutya
ngo nibwo bari nabayamenye amakuru ya Paul ngo bicaye mu gitaramo muri Antiochia aho ni muri Syria baravuga ngo Paul witaruso yarakijijwe bari nabayamahaguruka aja kumuza kandi uyu muntu azanye nibandi byishe Stefano ariko rizanwe he mu bigishwa ba Yesu babandi bakubiswe n'aya mabanga ariko ngo abigishwa bakundaga bari naba ngo kandi bari naba azana Paul ku mugongo we natangaye nta muntu mubi ubaho ahubwo imigongo niyo yabuze yo guheka abantu babi ngo bahinduke niganyeza mwene wanyu mubwire ngo ubonye umugongo uguheka wokomera ariko imigongo yarabuze uba abantu bose babaye batwigwaneho babajije umumatematisiye w'umufizisiye w'umwongereza bita Isaac Newton baramubaza ngo ni ukubera iki wakomeye aravuga ngo nagize ibahati mbona ibitugu by'abakomeye mbihagararaho ibyo bitugu byarabuze Neganyeza uwo mwicaranye umubwire ngo data kuremera ibitugu uhagararaho ubwenge urabufite n'impano urayifite ariko ibitugu byarabuze Paul baramuzana ku mugongo wa Barnaba bamuzana muri Antiochia muri Syria ngo bakuduma ya kabiri aba Efeso simbageraho tu bari kure naratangaye ngo muri Yahuduma kabi ngo biyirizaga ubusa bagasenga bakanyuzamo bakiyiriza bagasenga bamara amezi 12 barikingiranye mu cumbi ngo umwuka w'Imana aramanuka aravuga ngo mu ntoranirize Paul na Barnaba ngo bagende bavuga ubutumwa ngo kandi uzokizwa bamubatize bamuhindura umukristo ubundi nitwitwa abakristo twitwa abakristo abe vuga ngo abe kurukana Barnaba batangira urugendo rwe rwabo rwa mbere bavuye muri Antiochia baje ahantu bita ngo ni Serukiya bamare baramanuka bafata mu nyanja ya Mediterane kukigwa bita ngo ni Kupuro ikupuro ni iwabo wa Barnaba niho yamutwaye bave Kupuro baje ahantu bita ngo ni Salamini bave Salamini baje ahantu bita ngo ni Pafo bagere Ipafo Paul nibo munsi yakoze igitangaza muhari umutware guverineri w'Ipafo yitwaga Serugiya watumira Paul ngo yumve ubwenge bwe Paul araza ngo atangire kumwigisha uwo mu guverineri yari afite umufumu bitaga ngo ni Bari Yesu wagisha Paul impaka kugira ngo guverineri adakizwa umufumu agatakaza ifaranga Paul ararakaraga yagira na kamere yamavuga ngo igicu cya data nikive mu ijuru ngo kibundikira amaso yawe ngo amaso ntazongere kureba ngo umugabo yamahuma guverineri aratinya watinye Paul aramubwira ngo urabatizwa cyangwa ntubatizwa Haleluya! Haleluya! Nganya samye na wandi mubwira ngo habwe imbaraga z'Imana. Nta diskiso ahabi imbaraga z'Imana. Imbaraga z'Imana zarabuze. Imbaraga z'Imana zigaruke mu iteraniro ryawe. Guverineri arabatizwa. Paul abwira abari naba ngo akazi karashize hatugenda. Barajabuka bafata ahantu bita ngo ni Peruga ipamfiria. Ngo bagereyo inzara irajyana. Inzalirabati Omariko ratoka Nyeganyeza mwene wanyu mwimani gukureho umwuka wa Mariko Ibaza bategereza Iyi nzari baye Bakunda imana Iyo bishushe Ariko iyo bikonje Baza basubira Yerusalemu Bibiliya iravuga ngo Paul na Barnaba barakomeza Ngo bahuruka ahantu bita ngo ni muri Antiochia y'Pisidiya Ngo bahagera ari ku cumweru ku isabato ngo binjira mu materaniro nk'uko dutera abantu babona abagabo babiri binjiye ngo umwanditsi umuhagarikizi ngo abandikira kanoti aravuga ngo mwitoranye nk'umuntu umwe atuganirize abe ngatubwira mawiri ama matatu bari nababwira Paul ngo niwe ukiri umusore ngaho gerageza Paul arahaguruka abigisha kuva mu itangiriro kugera muri Matayo yarazi byanditswe Paul we Haleluya Haleluya! Nababwira imana yo muri Egiputa, ababwira imyaka 40 yo mu butayu, ababwira imyaka 100 y'abashamanza, arazamuka ababwira igihe cy'abatambyi, arazamuka ababwira igihe cy'abami, arazamuka ababwira urupfu rwa Yesu no kuzuka. Bibiliya iravuga ngo abiteraniro bose bashima ko Paul ngo azongera kubigisha n'iyinga.
vugango ni inga amavuta y'Imana agaruke bibiliya iravuga ngo habe ni inga abanyamudugudu bose barahurura bariko ngo abo mu sinagogi babonye ukuntu Paulo yafashe imitima y'abantu bama bamuhindura batangira kumugisha impaka niko abantu bameze bazaba kuzamura bakugeza kuri plafond Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo va ku bantu gume kuri Yesu. Nubona abantu bakuvugirije amashi, uzitegure ku munsi umwe bakuvugiriza karuru. Nguko uko tumeze. Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo uko nikomeze. Bibiliya iravuga ngo bamugisha impaka ngo Paulo abakunkumurira. Ibi umukungu uwo mubire. Arababwira ngo bene data ngo byari bikwiriye ko mbabwira ubutumwa. Wari kumuranze ngo reka mpindukirira abanyamahanga ngo maze abanyamahanga bagubwa neza baramanuka baje ahantu bita Ikoniyo bagera Ikoniyo barigisha abayuda binjira mu banyamahanga Paulo bamutera amabuye arahunga Paulo aja rusitira ni Derupe agera rusitira bibiravuga ngo yinjira mu sinagoge nkuko byari bisanzwe ngo sanga w'ikimuga cyaremaye cyavutse ari kimuga Paulo wagihukuba arakibwira ngo mu izina rya Yesu wa ikimuga kirahaguruka ibigirwamana bibiri bagira ikigirwamana citwa ngo ni Helume bakagira ikigirwamana citwa ngo ni Oze citwa ngo ni Zehu barangize bama bavuga ngo Zehu niyigira amanyama bayitirira Paulo Helume bayitirira bari nabo barangize ngo ibitambo bya Helume na Zehu babigaburira Paulo na bari nabo izi nyama Mariko ntiyaziriyeho yeganyeza mwene wanyu mubwire ngo yari yaratorotse Mbariko abirusitira ngo bayuda babinjira ngo rwihishwa ngo bakurura Paulo bamutera amabuye ngo bagira ngo yapfuye bariko buca mu gitondo ngo Paulo abwira abari naba ngo uko bimeze gakose nditwa reka kuvuga Imana yemwe mureke mbabwiye ubutumwa bwa Paulo iyo nayo mbusoma nza mbukompara n'ubwaba bacama bano gasanga harimo grande différence ariko Paulo wa Yesu bebwe bazabatumira ngo uraza kwigisha ukamushiraho condition muzonyikodeshereza hotel muvuge ngo hotel muzonyishurira indege muvuge ngo avion muzompa protocol ba gutumiye ngo wigishe ugize Imana ubonaho kuvuga Yesu ayo manani zuri gushira abantu babakozi b'Imana bari mu rwego rukomeye bazaba batumira mu dukanisa dutoya akavuga ngo amavuta yange ntanemera kuja muri karaga kanisa gato nyeganyaza mwene wanyu mubwire ngo Yesu yasize 99 aja gusha wewe nturazura n'umuntu n'umwe na yahe mavuta ufite Erishadahe nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo na yahe mavuta ufite hari umuntu wari wazura basi aya Paulo yorira abantu basigaye bakoresha igiterane cya gospel barangiza bagashira uponsa ku muryango udafite itike ntiyije umukene waje kumva ubutumwa bakamusubiriza ku muryango nk'ubwo adafite ifaranga ngo nivuge butumwe nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo nugera kuri iyo level uzoba uri musohoka muri kariyeri y'abavuga butumwe haleluya yaravuze ngo abakene barabwirwa ubutumwa bwiza nta biguzi muvuge ngo ibiguzi barabwirwa ubutumwa bwiza nta biguzi iyi kariyeri ntabwo ari ubucuruzi iyi kariyeri Yesu ntiyadutumye miliyoni kuri konte Yesu yadutumye imitima
Shadayi ntabwo nimugera mu ijuru Imana izababwira ngo mwakoze umurimo w'Imana ngo kuri konde yanyu wabaho za miliyoni oya nimugera mu bwami bw'Imana Yesu azabahembera imitima mwahinduye apana amafaranga mwaronse rero Daniyeli yaravuze ngo bazarabagirana nk'inyenyeri ngo abahinduriye bamwe kugira gute ndabizi ko muta mureke mbabwire Imana izabakuza ariko muzamukora ama concert free nimurangiza mubwire abantu babashigikire babashigikira nibatabashigikira bareke ariko mwamamaza ubutumwa bw'Imana uyu murimo Imana izabahe Nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo umuhamagaro ntabwo uzuzana ifaranga ahubwo ifaranga ufite zishigikira umuhamagaro ufite Wese yese cyubahiro Haleluya Haleluya Paul na Barnaba basubirayo batangira urugendo rwabo rwa kabiri Natins Oh Urugendo rwabo rwa kabiri Paul na Barnaba baratonganye bapfuye umuhungu witwa Marko Bibiliya iravuga ngo Barnaba na Marko baragenda kubera ko Barnaba yari nyirarume wa Marko baje kupuri wabo Paulo ngo atore uwo bita Sira mu cimbo cya Barnaba baja i Derube n'Lusitira ngo bashike batoranya Timoteyo Bibiliya iravuga ngo baramanuka barara ahantu bita ngo ni Musiya bari bagiye kuja ahantu bita Bitumiya ngo habe nijoro baryamye umwuka w'Imana abwira Paulo ngo muje Makedoniya arabyuka abwira babo ngo gahunda zirahindutse mbonye abantu b'i Makedoniya baduhamagara barajabuka ngo bagere Makedoniya bacumbika ku mukobwa witwa Rudiya bibiliya zivuga ngo bavuga ubutumwa niho bakijije umuntu wari utewe na dayimoni bagashira Paulo na Barnaba na Sira muri gereza ngo ariko nijoro bararirimba imiryango ya gereza irakinguka bibiliya iravuga ngo babatiza benshi ngo bavaho barajabuka baja i Tesalonike bagere Tesalonike bakirwa n'umugabo witwa Yasosi bibiliya iravuga ngo umunsi umwe Yasosi wabantu b'i Tesalonike barahamagarana baravuga ngo babagabo bubitse isi iyo ngeza hanze nsaba Imana ngo ma nijyara uzampa amavuta munungi ibiganza muvuge ngo uhabwa amavuta y'Imana nijyari tuzahabwa amavuta nijya amavuta y'Imana ndayakumbuye nijyari bazavuga ngo babagabo bubitse isi Nijyari tuzavuga ubutumwa twagera muri karitsiye bakavuga ngo amakuru babagabo bubitse isi baje babagabo nijyari amavuta y'Imana azatubaho nijyari izo mbaraga z'Imana zizatubaho nijyari ubwo bwiza bw'Imana buzambaho nijyari uko kuboko kw'Imana tuzajana nigiheke nijyari iyo ngeza hanze mvuga ngo ma iyi Imana yacu niyo yapfuro ngo babagabo bubitse mwongere muvuge ngo muhabwe imbaraga z'Imana nteganyaza mwene wanyu mubwire ngo uhabwe imbaraga z'Imana bibiliya zivuga ngo Samweli naho ngo abantu bose barabimenye ngo azatambuka bakavuga ngo karani kaka ngo karidukiye mu buhanuzi yararidutse yaragiye wese nijyari tuzinjira mu mbaraga z'Imana twese ibitekerezo n'umutima n'amaguru n'amaboko tukaba nk'inyanja kifi mu nyanja nijyari ibyo bihe kumbikumbu haleluya bibiliya ivuga ngo Dawudi yakaza akora kuri senti gutya abazimu bakahunga nijyari tuzocuranga abazimu bagahunga nijyeke ibyo bizaba nijyari ibyo bizaba nijyari ingumba zizabyara nijyari ibimuga bizahaguruka nijyari abapfuye bazazuka nijyari tuzohindura business kubatiza gusaba twabwirije abantu bagakizwa reka nihute ngere Efeso simbutse ibintu byinshi kubera ko natinze reka ngere Paul ageze Efeso mu rugendo rwa gatatu ubwo simbutse urugendo rwose rwa kabiri ngo agere Efeso avuye muri Korinto yamavuga ngo kugira ngo nshobore
nuko njaho nyina w'Isaka imbaraga za comparison. Haleluya! Hey! Iyo tugeze mu magumu mu bikomeye niwe imbaraga z'Imana yacu zizasigaragara. Mureke mbabwi umukristo utinya kunyura mu bikomeye hajyamina ingufu za Mungu wake karemera imbaraga z'Imana. Haleluya! Paul yamagenda ngo afate inzu vuga ngo inzu yarebana n'urusengero rwa Diane hagati yena na Diane hari barabara inzu yitwa ngo niturane. Yamavuga ngo iyi nzu neza ndeba ni neza na Diane arayikodesha warangiza abanza gushaka abagabo 12 naratangaye buri raporo yagize abigisho bari barimo umugabo witwa Gayo arangize ngo arabatreninga arababwira ngo akazi kanyu si ugushaka ifaranga akazi kanyu ni ukuroba biriya bijura bizabihungira muri ya rutemi tugiye kuzakora operation sirkwane yo kuroba abantu nyeganyeza mwene wanyu nk'imyaka ugize warakijijwe umaze kuroba bangahe cyangwa wewe barakurobye twese imana icyubahiro haleluya Paul abigisha atreninga abagabo 12 abatinda ngo arangize bibiliya iravuga ngo abahereza mission yo kuzabashimuta abantu waza murusi waza kwa Diane bakagushimura bakakujana muri turano ngo bakakwigisha inyigisho za gishumba inyigisho zizazikuza itorero seminari muri turano habaga amakaramu na makaye intumwa Paul akaba training bajya yamaze gutraininga akabatuma kwicara ku muryango wa Rutemi wabuvuye iwanyu uje gusura Rutemi Paul bakagushimuta bashimuse nde umukira rugendo bakamuzana no muri turano Paul akamwigisha guhaba ni mugoroba bagakora kusede murazizi hano mu Rwanda ntiziyaba ziba muri Kenya kubwiriza ku muhanda inyigisho za revival z'ubuzutse ngo bakigisha abantu ubuzutse ni mugoroba babandi bakijijwe bakabazana muri turano bakabigisha gukura Bibiliya iravuga ngo mu gihe gito muvuge ngo gitoye abakira rugendo bose bararokoka haleluya abaje gusura Diane bagatahana ubutumwa bwiza niho urugendo rw'abamisiyoneri rwatangiriye ngo ubutumwa butangira kwinjira muri Asia yose bamukira rugendo bose baza gusura Diane ntibagereyo bagahitira kwa Paul Paul akabahereza Yesu bagatahana inkuru za Yesu iwanyu bagutuma kwa Diane kwiga kuragura Paul akakuroba akakwigisha ubuhanuzi abana bose baje kwiga kuragura bahinduka abanyeshuri ba Bibiliya mu gitondo kimwe ibitabo bibura abafumu bose barakizwa ngo ibureri y'abafumu barayikora ibureri barayitwika baravuga ngo ibi bitabo ni ibinyoma bafata Bibiliya muvuge ngo icyumba kimwe cya Rutemi kiraguye cya Rutemi y'amanakazi kimeanguka Bibiliya iravuga ngo y'amabandi muvuge ngo amabandi yazaga kiba akirukira kuri ya Rutemi y'amabandi yose Paul arayaroba ahindura amabandi yose ya Efeso umujyi wa Efeso wose arawufata Bibiliya ivuga ngo bose bahinduka abakozi b'Imana igitondo kimwe amabandi yose asohoka muri ya Rutemi bamwe bikoreye amateleviziyo abandi bikoreye udukapu tw'abagore bashamuye abandi amatelefoni yose bayazana muri turano babwira Paul ngo ibi nibyo twifuza ariko umwami wacu Yesu watubwiye ntatwemerera kubana n'ibi bibi haleluya haleluya umva reka sose igitondo kimwe w'imana bagurishaga zirajinga abakaza bazigura bahekeye muri turano zibura isoko mu Bwongereza higeze kuba revival y'umugabo bita ngo ni John Calvin
ariko John Karvemana we ngo yakaza ategura igiterane FIFA yiyo ngiyo yategura nimuzi ko mu Bwongereza no habi mipira ikomeye bategura championa yahurira nani igiterane cha John Car stade kabura abagenzi ikabura abafana abafana ariko mwumva amavuta yeganyeza mwene wanyu mubwira ngo va kuri yo rukoto rufite shaka amavuta yima Isn't there a novice a gospel? Can I ever move to a fitting higher? Avavan, whoever Hamavuta poor, no, no, was that ticket could be home vision. Uzatubwirire John Kari azaza muri FIFA dutandukanye igiterane n'umunsi wa match igira uwayo munsi igiterane kigira uwacu munsi kuko iyo byahuye zo tubura abafana n'icyari Imana izaduha amavuta umunsi wa match Rayon Sports na APR nawe ugategura crusade APR na Rayon Sports bakabura abafana ngo bose baje mu mukutano Nijari zombaraga z'Imana zizatu. Nijari zombaraga z'Imana zizatu. El Shaddai, nigeke muzogira ayo mavuta. Hari ibintu nkumbuye mwa bantu b'Imana. Noneho umva, uzu tegura igiterane vendredi cyangwa twebwe dukine vendredi. Dimanche na utara. Kuko twaje gusanga abafana bose. Ufite abafana gusumba Manchester. Yigeze kuvuga umwamikazi w'Ubwongereza Elizabeth yaravuze ngo muri Europe ngo kugira ngo ahure n'amasengesho ya John Carver ngo yohura n'igitero cya Union Europeenne ingabo zose za Europe zikamutera ngo kugira ngo ahangane n'amasengesho ya John Carver nigiye ke uzagira amasengesho ari comparezo n'ingabo za Europe yeganyeza wowe ngo cyari kugwego kwa bamayimayi nabo barakurusha Nijara yo mavuta zatuba. Bibiri iravuga ngo bibigikomana bibura abakiriya. Nigiye ke tuzigisha inzira zinjira mu tubare abantu nta kindi wakoze. Nijari woba ngo wigisha byibura kagwa Uganda rukora inzoga rukabura nk'abakiriya. Niye ke tuzigisha amaroja akabura abakiriya niye ke tuzigisha ibiheko bikabura abakiriya tudakoze mu mufuko w'umuntu iyongeza hanga nsinza nifuza guhanura nsinza nifuza kumena imitima ngo dufate imitima mbiri bose mane cyubahiro haleluya usaba imana imbaraga kumena udutuza dufate imitima dufate ikiyeme Tufatiki imiti. Nta kintu kiza kiryoha ku isi kwigisha umurozi agakizwa wenyine akabyizanira utarinze kubifata. Ariko ayo makuru azaryoha mana yanjye. Abona kugwana n'umugore w'abandi ukora mu isakara ukigisha ubutumwa bukagera mu mutima wiwe waba uri mu icumbi nijoro cyangwa ku manwa ukumva arimo arakomanga ngo ndorega bya binyagwa by'ibihe. Nijyari tuzogera kuri izo mbaraga. Nijyari tuzagera kuri izo mbaraga tutenderanije tutagwanye ubutumwa bwiza bugakora operation nijyari nyeganyeza mwene wanyu mubwire ngo habwe imbaraga
Poro yarigishije muri turanarigisha abafumu bose baraza baramubwira ngo ndore twari twarayobeje rubaha Bibiliya iravuga ngo maze ngo Imana ngikoresha Poro ibitangaza bikomeye mu gitabo cy'abayefuca mu gitabo cy'ica kibuzakozwe n'inkumi ngo kugeza ubwo igitambara cya Poro ngo cyakaza gikiza abagwaye ni ryari iki gitambara cyanje kizokiza ni gihe ke ni ryari Nijari. Ngo bakeneraga Poro babaga benshi noneho bakaza bohereza ibitambaro gusa Poro akagira gutya ugatwara igitambaro cya ngo wageri wawe ukagikoza ku murwayi umurwayi agahaguruka Nijari tuzigisha abantu bagwaye muri za CHK na za Faisal za Gakani za Nairobi Hospital bagahaguruka Nijari byo bitangaza bizaba Haleluya Nijari byo bintu bizaba Gomasi bigirwa mana birashinga wa mugabo we gumucuzi w'ibigirwa mana mukuru bitaga Dimitriyo wahamagara abandi bacuzi bose arababwira ngo yeme ngo ni mwayi mubona ko umwuga wacu wa uferi ni mwayi mubona ko uyu mushinga uri mugwa proje ni mwayi mubona ko irimo iranirana ngo kandi uyu mugabo witwa Poro ikintu cya mbere yabanje kumvisa abantu ngo yababwiye ko Imana zakozwe n'amaboko y'abantu atari Imana none murabona ko uyu mushinga wacu utari wahomba ngo kandi ntimwibagirwe ko abana bacu baza bishura minervale kubera uyu mushinga ngo ntimwibagirwe ko tuza twishura amazu kubera uno mushinga ntimwibagirwe ko tuza turya kubera ko twacuruje none uriya mugabo aramaduhombya umushinga ni ryari tuzohombya imishinga y'abadayimoni ariko mana kuko niwomba imbaraga zibura imishinga y'abadayimoni kaziferi Dutere haleluya imwe tubwire imana ngo duhereze imbaraga za kugira ngo imishinga y'abapfumu imishinga y'abarozi imishinga ya ibirisi imishinga y'umwijima imishinga y'abadayimo ibashe gukubitwa hasi haleluya yego irindiri mama bakareke ari bakos bombias Haleluya! Yego! Irindiri mwe dusose. Ubwire Imana ngo unikumbuke tena Mungu. Unijalie neema. Unipe tena zawadi ya nguvu zako. Imbaraga zawe si Imana zongere zituyo. Haleluya! Yego! Babasi Nijari zumbaraga z'Imana zizatuba Nijari Timureba ko Ibi
ibigirwa mana zari bidutunze n'iyari n'iyari tuzavuga ubutumwa bwa bwiza abantu ubutumwa busubiza abantu baje kumva ijambo n'iyari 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 haleluya n'icyari n'icyari abamama bacu bazagira izo mbaraga n'icyari urubyiruko rwacu ruzagira iyo reveye n'icyari abapapa bacu bazagira ubwo bubyutse n'icyari abana bacu bazaba muri ayo mavuta n'icyari n'icyari pasita abantu bazumva imana y'isoko ibohora bakaza bavana abadayimoni iriya bakabazana amakuru yanyu yatugezeho natinze none yemewe nsigaye ndondogora kandi narabyihaye mureke mbabwe ngo abacuzi b'imiringa ngo bose bavugiriza induru icyarimwe ngo basabiranwa n'uburaka baravuga ngo ni ukuri izo uvuse uraduhumuye uriya munyagwa w'umugabo wazanye imana hano none ikaba yaratutwaye izindi mana ngo bose basakurize icyarimwe baravuga ngo waruteme imana y'abayefeso irakomeye ariko ko ari ukwisaza ariko iyiza kubikomeye ntibaba baratitiye duhaze imana icyubahiro muhabwe imbaraga zima ngo bose barasakuza ngo umujyi uhinda habamo akavuyo igihe ke tuzovuga ubutumwa rero iteka bamwe abagabo